Nyagasani Yezu nabanye namwe. Inkuru nziza ya Yezu Kristu ko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yezu akomeza guhamya ibimwerekeyeho agira ati: uza aturutse hejuru abasumbye bose, naho uza aturutse mu isi aba ari uw'isi kandi akavuga iby'isi. Uza aturutse mu ijuru azasumbye bose, ahamya ibyo yabonye n'ibyo yumvise, nyamara nta muntu n'umwe wakira ibyo ahamya. Wakira ibyo ahamya aba yemeza ko Imana ari inyakuri. Uw'Imana yatumye avuga amagambo y'Imana, kuko Imana itamuha roho wayo imugerera. Imana Data ikunda Mwana, kandi ibintu byose yabishyize mu maboko ye. Uwemera Mwana agira ubugingo bw'iteka, uwanga kwemera Mwana ntazagira ubugingo, ahubwo uburakari bw'Imana bumuhoraho. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Turacyari mu byishimo bya Pasika, aho dukomeza kwizihiza Nyagasani Yezu Kristu wazutse. Yezu Kristu watsinze urupfu, agatsinda icyaha, agatsinda n'ikindi kibi cyose. Izuka rya Yezu ni ikintu cyateje impagarara n'intugunda mu bana ba Isiraheli, kuko abantu bose baherukaga kubona Yezu ubwo bamugiriraga nabi, ubwo bamwicaga, ubwo bamuhambaga. Bagiye kumva bumva nyuma ya Pasika, nyuma yo ku cyumweru ngo yazutse. Bamwe babanza kubihakana, abandi babanza kugira gute, ndetse bamwe baza guhimba bavuga ngo babwire abasirikari bazabeshye ko baje kuri umurambo we, kubera ko Yezu Kristu bamuherukaga muri cya gihe nyine, muri bya bihe bikomeye ubwo bamwicaga bamugirira nabi. Yezu Kristu rero mu rukundo n'impuhwe bye ntabwo yari kwemera ko intumwa ze ziguma mu gihirahiro, ahubwo yatangiye kubabonekera. Noneho za ntumwa zari zifite ubwoba, za ntumwa zari zaratatanye, za ntumwa zari zaragiye hirya no hino, zitangira kongera kugaruka mu ngoro no kongera kwigisha izina rya Yezu, bahamagarira abantu bose ngo nimuze mwongere mwemere Imana, mwongere mwemere Yezu Kristu, nubwo mwamwishe bwose Imana yaramuzuye. Ngaha rero aho tubona uburyo intumwa nazo zifite imbaraga zikomeye zo guhamya Yezu Kristu ko ari muzima, ko yazutse. Abakuru rero babigisha amategeko n'abafarisayi nibwo bafashe intumwa bajya kuzifunga, bababwira ngo twari twarababujije kongera kuvuga mu izina ry'uyu muntu, none dore mwasubiye. Abandi nabo bakababwira bati nibyo, Imana y'abasekuruza bacu yazuye Yezu, wa wundi mwishe mumanutse ku giti. Niwe Imana ye yakurishije ububasha bwayo ngo umutegetsi n'umukiza, kugira ngo aronkere Isiraheli ukwisubiraho n'ibabarirwa ry'ibyaha. Turi abagabo bo kubihamya. Twaherukaga ba Petero bahunze bari bihakana Yezu, twaherukaga ba Yuda baramugambaniye bakagenda, izindi ntumwa zose zaragize ubwoba zikagenda zikajya zirirwa zikingiranye. Noneho Yezu Kristo amaze kuzuka byahindutse, yababonekeye, yabahaye Roho Mutagatifu, yabahaye imbaraga, yabahaye kutongera gutinya, bari kwigisha bashize amanga ati wa wundi mwishe Imana yaramuzuye. Turi abagabo bo kubihamya, nta nubwo tugomba kugira ubwoba bwo kongera kubivuga nimushake mutwice. Maze intumwa zongeraho zivuga ngo tugomba kumvira Imana kuruta kumvira abantu. Ako kantu tuze kugatahana twese. Tugomba kumvira Imana kuruta kumvira abantu, kubera ko intumwa barazibwira ngo nimuceceke, ntimuzongeye kuvuga iryo zina, nimuceceke, nimwongeye gusenga.
ndetse barabafata babajyana mu buroko. Mu isomo badusomeye ejo batubwiye ko umumarayika wa Nyagasani yaraje arabatwara abavana mu buroko bari babajyanye. Bagiye kubareba barababura, ahubwo bongera kubasanga mu ngoro bari kwigisha. Baraza barongera barabahondagura barababwira ngo nimuceceke, ntimuzongeye kuvuga mu izina ry'uwo muntu. Intumwa nazo kubera ko zari zahawe Roho Mutagatifu ziravuga ngo nimushake mutwice. Ntabwo dushobora guceceka ibyo twiboneye n'amaso yacu, ibyo twiyumviye ubwacu, kandi tugomba kumvira Imana kuruta kumvira abantu. Mu masomo agiye kuzakurikiraho muri iyi minsi bazatubwira uburyo bakomeje kubatoteza, barabakubita ndetse baza no kubica. Intumwa za Yezu zose uko zari 12, uretse Yuda wiyahuye, uretse Yohani wishwe n'ugwikirago, abandi bose barabishe. Mwatwicwa, mwagira, mwadutuka, mwadufunga, ntabwo dushobora guceceka ibyo twiboneye n'amaso yacu. Tugomba kumvira Imana kuruta kumvira abantu. Turi abahamya bo kubihamya, maze babagirira nabi, ariko ntibyabujije ijambo ry'Imana kurushaho gukomera. Aya rero ni ya magambo Bikira Mariya yatubwiye ikibeho ngo nimukenyere. Umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro. Umwana wa Mariya agendana n'umusaba. Mu kanya tugiye kongera kwiyegurira umubyeyi Bikira Mariya. Tumwiyegurire n'umutima wacu wose n'imbaraga zacu zose na roho yacu yose, ariko tudafite ubwoba. Ibigeragezo se tuzahura nabyo, ibyago se tuzahura nabyo, ibicantege se tuzahura nabyo. N'intumwa zajyaga zivuga ngo tugomba kunyura mu magorwa akabije kugira ngo tugire mu bwami bw'Imana. N'umubyeyi Bikira Mariya nawe akatubwira ngo umwana wa Mariya ntatana n'imibabaro nk'uko izi ntumwa zahuye n'iyo mibabaro yose, ariko ijambo rya nyuma ntabwo ari imibabaro, ijambo rya nyuma ntabwo ari ugutsindwa, ijambo rya nyuma ni ukuzuka na Yezu Kristo. Ndetse kuri Pentekosti ubwo intumwa zari zitaramye ziri kumwe n'umubyeyi Bikira Mariya zihabwa Roho Mutagatifu. Uyu munsi mu masezerano tugiye gukora, igihe urabwira Bikira Mariya ngo ndakwiyeguriye n'ibyanjye byose n'abanjye bose, wongere unasabe kugira ngo Imana iguhe Roho Mutagatifu, agukomeze, akumurikire, akuyobore, ntuzigere ucibwa intege n'ibigeragezo uhura nabyo muri iyi si. Ntuzigere utekereza ko Imana yakuvanyeho amaboko cyangwa se yakuvanyeho ibiganza. Ntuzigere wibagirwa ko uri kumwe n'Imana, uri kumwe n'umwana wayo Yezu Kristo. Yatubwiye ngo ndi kumwe namwe iminsi yose y'ubuzima bwacu kugeza ku ndunduro. Uyu munsi rero twongeye dusaba Imana kuduha kurushaho gukomera mu kwemera, kuduha kurushaho gukomera mu kwizera. Umubyeyi Bikira Mariya tugendane nawe, umubyeyi Bikira Mariya twongere tumwiyegurire, umubyeyi Bikira Mariya tumusabe adusabire kuronka ingabire za Roho Mutagatifu zidufashe gutsinda ibigeragezo, zidufashe gutsinda ibitubabaza, zidufashe gutsinda ibidutera ubwoba nk'uko intumwa baziteraguye ubwoba, ariko bafashijwe na Roho Mutagatifu byose birakunda. Ngiki isengesho ryacu ryo kuri uyu munsi, dusabe umubyeyi Bikira Mariya aturonkera ingabire za Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu, Roho y'Imana tuyobore, atumurikira, dukomeze, adutsindire icyaha, adutsindire ubwoba, adutsindire kujegajega mu kwemera, ahasigaye ubuzima bwacu bwose burushaho kunogera Imana no kunogera n'abantu. Ibyo dukora byose bihesha Imana icyubahiro. Nibyo tugiye gusaba umubyeyi Bikira Mariya, tunamusaba kugira ngo adusabire mu kumwegurira ibyo dutunze n'ibyo dukora byose, tumwegurire n'imirimo yacu yose. Uyu munsi ni umunsi wa Mutagatifu Yosefu, urugero rw'abakozi n'umurinzi w'abakozi, bitwibutsa ko natwe buri wese ahamagariwe kwitagatifuriza mu murimo we. Buri wese ahamagariwe kwitagatifuriza mu byo akora. Mu rugo rw'i Nazareti nta bunebwe bwari buhari. Amasengesho bavugaga bajyaga bayaciranya hamwe no kujya gukora. Uyu munsi twizizaho umunsi wa Yosefu, umunsi w'abakozi. Dusabe Yosefu, dusabe n'umubyeyi Bikira Mariya, natwe tumenye ko twitagatifuriza mu mirimo yacu, mu byo dukora.
ujye ukora umurimo wawe uwukore atari nk'umucanshuro, uwukore udakorera ijisho, uwukore utanebwa, uwukore wumva ko ari umurimo wo kugutagatifuza, umurimo wo kukwegereza ubwiza bw'Imana, wo kugira ngo tubashe kubaka ingoma y'Imana mu bantu twifashijwemo n'ingabire za Nyagasani. Hari icyaha abantu tugomba kujya twicuza: gukererwa ku kazi, gusiba akazi, kugira ubunebwe mu kazi, gukorera ijisho, gukora nk'umucanshuro. Igihe cyose utakoze icyo ugomba gukora mu buzima bwawe, mu kazi kawe, kakubeshejeho kakagutunga, n'ujya ujya mu ntebe ya penitensi ujye ugisabira imbabazi. Uyu munsi Yosefu, urugero rw'abakozi, aratumenyesha ko twitagatifuriza mu mirimo yacu ya buri munsi. Dukora tutakora nk'abacanshuro, dukora tudakorera ku jisho, dukora tutanebwa. Igihe cyose wapfushije ubusa igihe cyawe, nujya muri penitensi nabyo uzajya ugisabira imbabazi, kubera ko Imana ntabwo ikunda ubunebwe. Yaduhaye imbaraga, iduha imirimo kugira ngo tubashe gukora, tubashe kwitagatifuriza mu mirimo yacu no mu byo dukora. Uyu munsi kandi twongeye tuzirikane ko hari abantu bakora imirimo itabatagatifuza. Hari abantu bakora imirimo itabatagatifuza, imirimo itajyana ku Mana. Ugakora akazi kawe ari ukwirirwa wica abantu, ukuramo inda z'abana, uririrwa gukora ibidagomba gukorwa. Abantu tuzirikane abantu bakora imirimo itabatagatifuza, imirimo itajyana ku Mana. Ugasanga afite umurimo w'uburaya, afite umurimo w'ibindi bibi bitajyana ku Mana. Uyu munsi tuzirikana abo bose bakora imirimo itabatagatifuza, ngo Imana Nyagasani umubyeyi, binyuze ku mubyeyi Bikira Mariya no kuri Yosefu mutagatifu, Nyagasani yongera duhindure, atuhe abahe kugira ngo boshe kurushaho kwitagatifuza mu butumwa bwabo. Kandi tuzirikana n'abandi b'abashomeri. Hari abantu badafite akazi, bahangayitse, babayeho nabi kubera ko nta kazi bafite. Dusaba umubyeyi Bikira Mariya hamwe na Yosefu mutagatifu ngo badusabire n'abashomeri babashe kubona icyo bakora, maze twese twitagatifurize mu mirimo yacu, twitagatifurize mu byo dukora, tuzirikana ko ni Nazareti imirimo iteka ryose yabaga yakurangwa n'amasengesho. Ibyo ntabwo tuzabigiraho ku bwacu, tuzabigiraho dufashijwe na Roho Mutagatifu. Roho w'Imana batubwiye mu Ivanjiri ngo Imana Data yatwohereje umwana wayo, nawe aduha Roho Mutagatifu ngo adukomeze kandi atumurikire. Uyu munsi rero dusabe Roho w'Imana atumurikire kandi adukomeze. Aya masezerano tugiye gukora imbere y'umubyeyi Bikira Mariya, tumwemerera kongera kumubera abana, akatubera umubyeyi, tuyaronkeyemo imigisha y'Imana, tubashe kurushaho gutunga no gutunganirwa, tubashe kurushaho kubaka isi nziza, duherekejwe n'umubyeyi Bikira Mariya na Yosefu mutagatifu twizihiza kuri uyu munsi. Nyagasani Yezu nabane namwe. Kristo kuzwe bavandimwe, umwanya ugiye gukurikiraho n'umwanya wo kwegura umubyeyi Bikira Mariya. Turasaba ufite ibendera kwigira imbere. Umuhango ukuza gukorwa kwegura umubyeyi Bikira Mariya, tuvuga amagambo akurikira: ndakweguriye mwamikazi, kandi umubyeyi wanjye n'ibintu byose ni ibyawe. Abavandimwe harabanza